Reka dukubitire ipari mu Bufaransa. Ipari mu Bufaransa ngira ngo nkuko twabga hano kwa gatanu tubabwiye hari inama y'ibihugu bivuga ururimi rw'Igifaransa hano ku isi. Inama yateraniyemo ibihugu byinshi na hane wacu mu Rwanda, bakuru b'igihugu na guverinoma bari bariyo, ndetse ni ahubwo se ntiyawe uyu muryango ntuyewe n'umunyarwanda n'undi ni manda ya kabiri Madame Louise Mushikiwabo ayobora iyi manda ngira ngo ayobora no muryango ari muri manda ya kabiri ngira ngo niba ni ya gatatu ni ya kane azayobora kubera ko imaze mu gihe amaze uyu muryango umaze kugera kuri byinshi cyane wenda turi buze no kuza kubyumva aho Perezida Emmanuel Macron wa France yamushimiye ku muhate yagize mu kugira ngo uyu muryango ubugeze kuri uru rwego habayemo no kugarurana bya bihugu bimwe na bimwe byavugaga bati twebwe tuvuye muri uyu muryango wa France ntitubashaka gutya na gutya gutya na gutya hari ibihugu byinshi byavuye muri uyu muryango hari byavuyemo ariko nubundi byanze kugaruka nubundi byahise bishinga undi muryango wabyo urimo urumva kwigoma ari ukuntu abantu bagira gutya bakigomeka ntabwo ari ukwigomeka ntabwo ari ukwigomeka impamvu ibitera ni kuri handi ukijya kwikira wenyine muka oya imwigaragambije kuba mu muryango ntabwo ari ukwigaragambya impamvu nimwe burano uvuga ngo ibona amasezerano ushaka kuba waragiranye no mu muryango runaka cyangwa se nibigo binya muryango bigize ibiri muri uwo muryango nta nyungu ubonamo nta kintu ukuramo uvamo nyuma yaho rero iyo habayeho ko ibyo bihugu binyamuryango byicara bikaganira na te wavuyemo kubera impamvu nini ariko turemera ko ibyo biri buze kuza gukosoka te warongera kagaruka nkuko twabibonye ari n'ibindi bihugu binyamuryango bishya byakiriwe ariko ni inama yabereyemo udushya twinshi cyane n'udutendo twinshi cyane bayako ni ukuvuga ngo nyuma yaho Tshisekedi Macron yari amaranye isaha imwe n'igice mbere y'uko inama itangira agana na Tshisekedi akongera akamara n'indi saha imwe n'igice na Perezida Kagame bagana ku bibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo igitangaje nuko igitangaje ariko bikomeye he usubiye abanye Kongo babikomeza bikomeye bidakomera bikomeye tekereza ko Kongo niyo nyiri ikibazo sibyo ariko ntabwo yigeze iba participa yaritabiriye sinabivugana bya bindi umunyarwanda avuga ngo nibabura baje Kongo yaragiye ariko irabura hango ari cyatumye agenda icyatumye agenda se ni iki makuru arabisobanura makuru ni ukuvuga ngo ntabwo yigeze asa naho afata uruhande rumwe gusa Makuru afashe impande ebyiri. Erega ngira ngo ni inama ijya gutangira narabikubwiye. Makuru aheruka hano muri Afrika yageze muri Kongo. Sibyo? Yego. Ukuntu byaje kugenda ari hariya ikinshasa urabize. Urimo urumva? Nubwo ntabwo byageze. Erega ni Pariki Sekedi nawe yagiyeyo nyuma nawe yagiyeyo. Urumva? Bitewe nuko ibyo kinshasa yashakaga kumva atari byo yumvise bivuye ku ruhande rwa perezida w'u Faransa Macron atari byo yumvise nkuko yaramaze iminsi agenda ku isi yose intero nta yindi ati mu ntabara u Rwanda rumereye nabi ubwo ndimo ndavuga Tshisekedi ibihugu byose agenda azenguruka azi yuko noneho Macron ageze hariya ikinshasa ati ndongera mbarege pare yaje pare bimeze gutya na gutya bamere nabi u Rwanda rumereye nabi ategereje kumva ko amubwira ati turaje ubona tugira ikintu dukora dufata n'ibihano Rwanda barimubwira bati wa mugabo wikwiriza wihogo wikihogoza ihanagura yo marane wo bayiteye cyamuri kibazo kiwawe makro kubivuga ibyo mpamya neza ko biri no mu byatumye wenda kiseke dahari yivumbura kuko yarivumbuye agenda igitaraganya ahita asubira ikinshasa makuru yatanze urugero rwiza cyane rwa genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda avuga ko ubufaransa makosa bwakoze butifuza kongera kugwa muri ayo makosa bwasabye imbabazi butifuza kongera kugwa muri icyo kibazo ari nayo mpamvu uyu munsi ubona n'ubufaransa none n'ibijyanye n'intambara zinabera no mu burasirazuba bwo hagati busa naho ibyo ngibyo butabirimo impamvu ya mbere ni iyi amakuru akanemezwa n'ibiro ntaramakuru ACP by'abanyekongo bivuga yuko Tshisekedi yanze kwitabira ibi biganiro mu rwego rwo kwigaragambya kuri Perezida Emmanuel Macron kubwo kuba atarumvishe ibirego atarumvishe ibyo yamubwiye
mu gutangiza mbere yuko batangiza inama ya OIF yanze kuvuga ngo ku makimbirane agaragara mu burasirazuba bwa Kongo nyamara Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yubwaye ikaza ku mwanya wa mbere ku isi mu bihugu bifite abaturage benshi bakoresha igifaransa yego ibyo turabyemera bakoresha igifaransa yego nibyo turanabyemera ariko kuba Kongo ikoresha ururimi rw'igifaransa ntabwo yumva ko ibyo ngibyo bihagije ngo yumve yuko ubufaransa bushobora kumuhuza n'igihugu cy'u Rwanda President Macron ku munsi wo kwa gatanu yamaganye intambara ziri mu bice bitandukanye by'isi by'umwihariko iyo muri Israheli nabwo turibuze kuza kubyumva yego imitwe yitwara gisirikare cyangwa se yitwaje intwaro yo muri Palestina ndetse na Libani imitwe yitwaje intwaro ikora mu burasirazuba bwa Kongo yego urugero FDLR Macron asaba ko ingabo z'u Rwanda na M23 biva ku butaka bwa Kongo Kongo Kinshasa ikaba igihugu cyakunze igihe cyose kwikoma mu Rwanda irushinja kuba nyirabayaza naho makimbirane agaragara mu burasirazuba bw'icyo gihugu Macron rero ati yewe rero nako Tshisekedi ati yewe ibyo ntibishoboka nkihungura amatwi nkagenda ati ntabwo nari kumva ko ibyo nari niteze hano hano mu Bufaransa ntabwo ari uko nari mbyiteze ndaje mbasigira umujyi wanyu ukeye mbasigira inama yanyu n'isubiri Kinshasa ibindi bizavamo nzabyumva ku mbuga nkoranyambaga ndetse no kuzuba TV nk'abandi bose ntabwo to ikintu cyo abantu bamenya ntabwo ari ubwambere abayobozi ba Kongo bigaragambiriza mu nama y'UEF kuko unibuke mu gushyingo kwa 2022 nabwo batsotse tarari Ijeriba nabwo muri Tunisia basohotse nabwo inama ya 18 y'umuryango itarangiye icyo gihe Jean-Michel Samarukonde yari ministre w'intebe wa Kongo yanze kujya mu ifoto y'urwibutso y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma bari bitabiriye inama kuberako yari mu president ngo yari mu president Kagame kuberako ngo no president Kagame yici ifoto bano bagabo rero bi Kinshasa ibyo abonaga tereranza ako umuntu agira ku rwego yanga umuntu udatahiwe ngo nuko badikanije gusimbi none hutanagira icyo ukora none hutanagira icyo ukoraho uri murabyumva uribuka ndayishimiye ajya kohereza ingabo muri Kongo yabwiye Tshisekedi yabwiye Tshisekedi aramubwira ngo yabwiye Tshisekedi aramubwira ngo son excellence wowe uri umusivili abwira ne ndayishimiye abwira Tshisekedi General Neva ati wowe uri umusivili njyewe ndi umusirikare ibintu bijyanye n'intambara ndabizi bigenero mparira urugamba wereke ndukurwanira ivumbi ritumuke muri ya misozi uyu munsi Perezida Kagame na afande umenyereye iby'urugamba arabizi usibye ko ntabashaka gushoza w'intambara ahubwo uzayi mushozaho ntuzahura n'akaga nk'uko nawe akunda no kubigaruka mu mbwirwa rw'amati yewe uzashaka kundasa cyangwa se kunjuza intambara nzaza turwanire hirya iyo ngiyo hari ikibuga kigari cy'intambara ibyo ngibyo baranabizi nk'igihugu cya Kongo barabizi cyane si rimwe si kabiri wenda ni kabiri gusa ariko n'ubugira gatatu bibaye ngombwa nabyo byazashoboka mu gihe bigikomeje kuriya u Rwanda ruhangakishijwe n'umutekano n'ubusugire bw'igihugu cyabwo umutekano igihugu barakibakiye guhera kuri zero kugeza aho kigeze aha na Kongo ariko nayo ihangayikishijwe n'umutekano w'igihugu cyabo bawukemuye ni ntaho bo babujije kuwunoza neza bawukemuye kandi batemera no kugirwa inama bawukemuye bemera kugirwa inama Tshisekedi ambwira bati senya burundu FDR ibyo rwose ni nko kugira gutyo ukajya ufata umuriro ukajya wongeramo esansi ukajya usukamo uwo muriro urazima ntabwo bishoboka kuzima ngaye koko ngira ngo reka tugarike kuri byinshi by'inama ngira ngo umuyobozi wa AF n'umunyarwanda hari byinshi yagarutseho yego madame Ruze mushiki wabo hanyuma twebwe turagaruka nyuma yaho tubagezaho nanone ikiganiro Emmanuel Macron yagejeje ku banyamuryango
byinshi rabigarutseho muraza kubikurikira muri iki kiganiro ntimujye kure rwose amakuru yo turi nayo nyuma yaho turaza kwerekeza ahantu hari intambara ikomeye ya mbere ku isi naho ntimuze kujya kure amumvano y'uyu munsi dufite amakuru ndaza no kuba kuba ku makuru make akura ba makuru make wayabaye hayi makeya andi bajye kwishakira uyu nabo baza barayakora wibirego na mfite ayo makeya ko kandi nayabonye ariko ayo makeya ni suruse kugira ngo namesha bwo nayagomba kuboneka Reka kibira cyakomeje kubikibira ako ni ishyamba ryacu ishyamba ryacu niko ngo bagiye guhora ngo bahora iki ntacyo turubigarukeho nabyo turabiza turubigarukeho ishyamba rya kibira batarizi ni ishyamba rifatanye n'ishyamba rya Nyungwe erega n'ubyo ribyara Nyungwe urumva ibyo ndiyo ribyara Nyungwe kuri mu Rwanda muri iminsi hari ibintu byabereyemo nanone ubugira kabiri okay turabaha makuru turabaha makuru ariko umve ngo turabaha makuru reka twimbire n'ubwo muraza kubona ikintu uburundi burimo bwakoze uyu munsi muri rijoro ukuntu byagenze kugira ngo baze kugira bagire reka turagaruka mu kanya ntimuze kujya kure ni inama mu by'ukuri yagenze neza cyane niyo nama ya kabiri nkoze nka secrétaire général w'uyu muryango w'ibihugu bihuriye ku rurimi rw'igifaransa inama y'ubushize hashize imyaka ibiri yabereye Djerba mu gihugu cya Tunisia i Djerba rero abakuru b'ibihugu bemeje yuko Ubufaransa ari bwo bwakira inama y'abakuru b'ibihugu ifite agaciro cyane kubera ko ari inama ya twabashije nk'umuryango nanjye nka mukuriye francophonie kugaragaza impinduka yagiye iba muri uyu muryango ndetse no muri iyi myaka ibiri ishize ikindi navuga kuri iyi nama nuko ya yitabiriwe n'abantu benshi cyane n'abakuru b'ibihugu benshi ikindi cyanshimishije cyane nuko mu buryo iyi nama twahinduye imikorere yari isanzweho twabashije kuzana abasore n'inkumi urubyiruko ruturutse mu bihugu byinshi bya francophonie bakicana n'abakuru b'ibihugu bakaganira ku byo twari twemeje yuko bizaganirwa muri iyi nama cyane cyane ibijyanye no guhimba udushya ibijyanye na tekinoloji ibijyanye no gushakisha imibereho myiza y'urubyiruko kuko urubyiruko rwo muri francophonie mu bihugu byose rwakomeje kutubwira yuko ibijyanye no kubona akazi no kubona uburyo bwo kubaho ari kimwe mu bintu bifuza cyane ko umuryango wacu wabamarira nka gahunda yacu yitwa Declic. Declic ni gahunda yo gufasha urubyiruko kwiga ibijyanye na tekinoloji n'ikoranabuhanga hanyuma bikabaviramo imirimo ibatunga ibaha akazi ni programme twifuza kuza mu myaka mikeya kuzabasha guha amahugurwa abajene bageze ku 2500 iyo programme yaratangiye iri mu bihugu 17 ubu bya francophonie ikindi navuga ni umushinga twageneye abagore tubatera inkunga mu bijyanye no kubaho n'imibereho tubatera inkunga mu gukora ubucuruzi buciriritse kugira ngo babashe gutunga imiryango yabo tukaba tubikorera mu kigega twise la francophonie avec elle ni ukuvuga francophonie iherekeje abagore ni gahunda nziza cyane yagize akamaro kuva mu mwaka w'2020 muri iki gihe muri iyi myaka ishize ubu ni ubwa gatanu duhamagariye association n'imiryango y'abagore kwitabira iyo programme tukaba tugeze kuri miliyoni 16 ariko twemeranije nasabye abaministre bashinzwe francophonie ko iyo programme igumaho nk'ibi iyo twakoreye igihe cya covid gusa ariko igakomeza tukaba twaremeje yuko byibura amafaranga abaye makeya twatangamo iyo nkunga ijyanye no kwitunga no kwibeshaho yaba
nibura miliyoni 3 z'amayero buri mwaka. Ni programme rero nziza cyane kandi dufite mu bihugu byinshi cyane by'umuryango wacu. Dufite ikigo kireba uko ururimi rw'igifaransa rukoreshwa hirya no hino ku isi. Icyo kigo kiba mu mujyi wa Quebec. Quebec ni guverinoma yo mu gihugu cya Canada, ariko nayo ifite ni membre wacu nayo ndetse kimwe na Canada ndetse n'izindi provinces zo muri Canada. Iyo observatoire rero iturebera uko ururimi rw'igifaransa rukoreshwa, ndetse baherutse no mu Rwanda kuko u Rwanda ruri mu bihugu byiyemeje kongera imikoreshereze y'igihugu cy'ururimi rw'igifaransa, gukorana n'ibihugu kugira ngo turebe uko twongera imyigishirize n'imikoreshereze y'ururimi rw'igifaransa. Rero njyewe naranabivuze kuva naza kuyobora uyu muryango mu mwaka w'2019, kuba ururimi rw'igifaransa rutagifite uruhare rwari rufite ntabwo ari ikibazo gikomeye ubwacyo. Ntabwo njye nasobanuye yuko tutaje gushoza intambara n'ururimi rw'icyongereza, nta guhangana kuko buri rurimi rufite umwanya warwo. Kuba rero nk'uno munsi mwabonye ko muri iyi nama y'abakuru b'ibihugu na guverinoma twakiriyemo n'ibindi bihugu, harimo igihugu cy'inshuti y'u Rwanda, igihugu cya Angola, ni igihugu ubundi mu ndimi z'amahanga kivuga ururimi rwo muri Portugal, igiportuge, ubu ni membre mushya kuvejo. Abakuru b'ibihugu barabyemeje. Dufite ibihugu 6 byinjiye muri uyu muryango uno mwaka, ndetse na za province. Rero ni nk'uko hari ibihugu byinshi ururimi rw'igifaransa rutari rufitemo agaciro, ariko ubu ngubu ibihugu bikaba bisaba kwinjira mu muryango no gukoresha ururimi rw'igifaransa. Ubu rero isi turimo ni isi indimi zose zibanye neza. Ntabwo nibaza ko ari ibintu bikwiye kuduhangayikisha, kuko ururimi rufite agaciro karwo umugabane wa Afurika, aho dufitemo ibihugu bigera kuri 30 biri muri uyu muryango wa Francophonie. Ni umugabane umuvuduko w'imyiyongere y'abaturage utuma tugenda tuba benshi mu bantu bavuga igifaransa. Gaye nguko uwo rero ni Louise Mushikiwabo, akaba yuboye umuryango w'ibihugu bivuga ururimi rw'igifaransa ku isi. Ngira ngo hari byinshi abigarutseho, hari bimwe mu bihugu binyamuryango bishyashya byinjiye muri uyu muryango, ariko hari ibindi byavuyemo kubera ngo nta nyungu babonagamo muri uyu muryango. Ngira ngo hari byinshi byakozwe. Yagarutseho ko hari abakuru b'ibihugu na guverinoma benshi bitabiriye iri yahuriro, ngira ngo bari benshi cyane nk'uko bakomeza kugenda babibona ku mashusho hariya mu Bufaransa. Ipari byari byishimo kandi Madame Louise Mushikiwabo yanakomoje ku kuba uyu muryango w'ibihugu bivuga ururimi rw'igifaransa bigiye gufasha urubyiruko kwiteza imbere. Urubyiruko n'abagore bashyirimo n'abagore nibyo urubyiruko n'abagore uvuga rero ntibibe gusa ko imishinga igomba kubaherekeza no kugeza no mu zabukuru mu gihe amafaranga muyakoresheje. Ntibibe gusa yuko tuvuga ururimi rw'igifaransa ngo birangirire aho ngaho, ahubwo uyu munsi kuba tuvuga ururimi rw'igifaransa kuko nabivuze yuko atari uguhangana n'ibihugu bivuga ururimi rw'icyongereza. Twese ko tubivuga byose kwebwe ariko tubivuga byose ariko uyu munsi tuyibamo abavuga igifaransa turimo, abavuga icyongereza turimo, twicaye imbere aho icyongereza byo twanabyinjemo 2009 urumva iyo tuyimazemo n'igihe kinini cyane murabyumva. Ubwo rero kuvuga ngo twatirikwe muri coga mu gitondo cyiza cyane, yego ni ukuvuga ngo ibihugu biri muri OIF ababigize cyangwa se ababikomokamo ubwo urubyiruko n'abagore nk'uko bagiye kubona ku kintu cyitwa amafaranga. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri imishinga yabo ibyara inyungu, hazabaho guhanga udushya ndetse no kugaragaza imico birumvikana no guhanga udushya gusa mu mico. Bagiye gushimangira umuco w'ikoranabuhanga mu kazi kabo ka buri munsi. Ako ni akazi si ibyo gusa, rega hazanaho yuko abarimu azaba yuko hari n'abarimu bazoherezwa mu bihugu binyamuryango bya OIF bazajya baza mu gufasha mu kwigisha ndetse no gusobanurira abaturage b'ibyo bihugu ururimi rw'igifaransa rukoreshwa ruvugwa
abaherezino abakivuga neza ntabwo barimo baragenda ntababona ariko nabatakivuga neza nabo bakeneye kukimenya neza bazakigishwa nande kuba kipa kuri izo mpuguke zizaza nubwo bumba ndimo ndavuga turimo nubwo ndimo ndavuga inama yarangije ubundi ikintu cyambere reka wenda burya ujya gutera uburezi arabwira reka twirebere iwacu mu Rwanda ururimi rw'igifaransa ruhagaze gute ruhagaze ku kigero cyantacyo pe cyantacyo muri bangahe cyantacyo impamvu mbivuga jyewe nifatira ingero za hafi mu mashuri amashuri abo nibo bantu ba mbere bakazamutse ururimi baruzi baruvuga neza amashuri dufite hanze ahangaha amenshi yigisha mu cyongereza oya samuta ishuri ryigisha igifaransa kuri buno butaka umubyeyi wa ryigondera imbarwa ahubwo umuntu we uri buze kuza gushamaduka kumva yuko agomba kuryamo ninde uko baharari imbarwa nyine ahubwo urwo rurimi tuzarumenya ryari fata umuntu bajya kumutuza ifari abane n'abatadore ikintu cyitwicaro ni kimwe no kuvuga ngo inshuro nyinshi tubana tugenda twirirwana n'abantu tuvuga ururimi rumwe bikagorana yuko turibone umuntu tudasangiye ururimi byibura ubivuga ubyice ariko ubivuge ariko anagukosore uyu munsi nshobora kwicara ahangaha nkavuga igifaransa nagira ibyo nica cyangwa se navuga ijambo ko nakwiye kumusoma bitewe na akisa ziriho cyangwa se zirigize tayari ubwo ngubwo nkabwa inkwenene ngo ndabyishe ariko buriya abazungu ibyo byose buriya ababizi buriya abazungu nicyo kintu baturusha iyo uvuze ibintu nabi we yumva icyo waba ushatse kuvuga ntaguseka akanagukosora kigeze ko mu minsi ishize ba bakobwa ba Kigali Boss Babies bavuga ngo icyongereza ngo hariya ngo muri Big Arena abantu barabaseka ngo bavuze ngo ururimi nabi wowe useka umuntu ko yavuze ururimi nabi umufashije iki ngo arwumve arumenye ntabwo mbaheruka njyewe sinigeze nanabikurikira sinari namaze ngiye kumva ngo Kigali Boss Babies ngo ba ni abakobwa beza bafite ku mafaranga ubwo rero birakwiye ko buriya se biroroshye ko bikeya uzi bishobora kwiyongera bijyanye n'urimara erega umunyeshuri mwiza cyangwa se umwigishwa mwiza aho aba mwiza bijyanye n'umwigisha we rero OEF nta kitari buze kuza gukora biraza gukunda byanze bikunze ariko nabo barimo bigisha igifaransa mu mashuri guhera amashuri matoya nabo baboneke bakomeza babyigishe nakubwiraga abarimo barazamuka nabashya ejo bundi se wari umubimbwira nabashya ariko se ni bande bazizi izo ndimi indimi abantu bazizi reka ntiyongereza ntacyo bazi byibura icyongereza uko biri ni ururimi rworoshye cyane mu mashuri abana barimo kuzamuka ngo icyongereza barakeze pe ushobora kuvuga rwose nta kibazo adategwa icyo gifaransa cyo giterwa n'umwana ishuri umubyeyi yamujyanyemo yigisha igifaransa cyo biri kure yigisha igifaransa ngo najya kukiga agataha mu rugo asanga nta muntu n'umwe ukize nabyo ko bishoboka uwo mwana azamukura izo ukize buriya ntureba ubundi umwana kuva ku mwana w'umwaka umwe kugera ku myaka itanu uwo mwana afite ubushobozi bwo gufata indimi zirenze icumi icumi azigishwa nahe azigishwa nahe ahagize amahirwe afite ababyeyi bamuzi cyangwa abamurera babizi ku buryo umubwira uti iki ngiki cyitwa gutya cyitwa umwana akura abizi kubera ko abagifite ubwonko buzima bukora butarajya hanze hano ngo butangire bubone ibishoboka byinshi cyane umwana arazamukira muri uwo murongo ibyo bintu abizi ariko mu gihe ibyo bintu mu Rwanda bitarakorwa tudafite abantu bo kubikora cyangwa se bamwe mu babyeyi tutabishoboye bajye kubazana abarimu hiryongeye mu Bufaransa ahubwo ne babafate babajye kubatuzayo bafate bajye kubatuzayo ariko nanone umwana yazagaruka atazi ururimi rw'iwabo tuvuze ngo dufate amashuri yose yo mu Rwanda sibyo habamo abantu bigisha icyongereza igifaransa twababona kuri ubu butaka tudafashe abanyamahanga tujya kwangaje abanyamahanga kandi mu myaka yashize bari bahari bakigisha ariko icyongereza cyaraje bipakurira ikintu bita igifaransa erega ururimi rw'igifaransa batakipakurura icyongereza cyaje gifite ingufu yari ku nshuro ya mbere u Rwanda rugiye mu muryango wa Commonwealth uri kumva icyo gihe icyongereza kizana ngo njyewe ndabyibuka yuko icyongereza kiza 2009 ndumva hari nari ngeze mu wa gatandatu primaire bagukubitiraga kuvuga igifaransa ku ishuri
kandi abana twatangiye ishuri mu wa mbere tugera mu wa gatanu mu wa gatandatu igihembwe cya mbere urufaransa rwose uruvuga nyine bimeze nk'aho ari nk'ikinyarwanda ari ibintu mwisanga ariko uhereye ubwo igifaransa icyongereza kije kiri no mu bintu byangwe n'ubugiye n'icyongereza kirangora samutari niko habayeho haje za nkunganire nyine ngaye ngukoreye haje za nkunganire bavuga ni zifasha abantu ariko igifaransa igifaransa sinzi impamvu abantu batabona yuko uyu muryango tufitemo inyungu zihambaye taho inyungu zo zirahari kandi niba uyu muryango uyobowe n'umunyarwanda manda ebyiri twego dufite inyungu ahantu henshi dufite inyungu ahantu henshi turi mu bavuga igifaransa vora turi mu bavuga icyongereza neza ariko tutageze urambwira ngo ari cyo mukuru w'igihugu hari ibindi bihugu twegeranye hano twegeranye gutya baba muri uwo muryango gusa bivugira iki gifaransa nacyo bakakivuga nabi kubita miringara akarimanukura akubita igifurera akakimanukura ukayibirwa ibyo avuze akabara gucanze ugataha amara amasa muri iyi nama rero yaberaga i Paris hari abantu benshi bari biteze ibigomba kuvugirwamo cyane cyane hari ibihugu byinshi bifite intambara birimo gukorerwamo intambara imitwe y'iterabwoba n'ibindi n'ibindi yemwe harimo n'ibihugu byo mu burasirazuba bwo hagati bwo hagati cyane urumva ibyo byose byavugiwemo hariya muri iyi nama byagarutswe kuko mu Bufaransa bwahise bukomanyiriza Israel niko turi buze kubigarukaho narabibonye ngo bwikomye Israheli bwaravuze bati ntabwo twebwe dushobora gutanga intwaro zo kwica abantu erega amakuru yavuze ati umutego Ubufaransa bwaguyemo 94 ntabwo uyu munsi bwifuza kongera kugwa muri uwo mutego abivugira cyane ipari ni isomo rikomeye Ubufaransa bwabonye teho ni isomo rikomeye byabereye mu maso yabo babibona ari nabo babiteguye babigira mu ruhare nibwo babiteguye uyu munsi Macron ameze nk'umuntu ukishyura ikiguzi cy'uwari perezida w'u Fransa icyo gihe Mitterrand icyo gihe kandi Macron yari atarateganya no kuba perezida w'u Fransa ko icyo gihe uyu munsi Macron afite imyaka 45 mirongo ine hafi gutyo n'itanu hafi n'itanu wumva 94 imyaka 33 Macron ari mu myaka nka 15 cyangwa yibereye muri secondaire akiri muto rwose ari umwana ubere muri secondaire arimo kwiga amasomo ye nta n'indoto yo kuba perezida urumva ibyo bintu munsi arakishura icyo kiguzi mu gihe ageze ku butegetsi asanga abaturage be abasirikare ibiki abakibo bose bose turimo kuvuga zino FDLR zambukanye n'abafaransa babahinzira bageza hari hakurya hariya murumva erega niyo mpamvu bambukana n'intwaro zabo niyo mpamvu uyu munsi Macron izo propaganda kiseke dashaka kumushyiramo Macron atazumva kubera ko Macron yakuze abibona cyangwa asasura no mu mateka areba uburyo FDLR yageze hariya gute byagenze gute ese si twe nk'abafaransa twabigizemo uruhare rundi ko twari turiyo byagenze gutyo banza mwebwe abanyafaransa ko mwari muri mu none ngira ingingo runaka kiseke dashobora kubwira Macron Macron akayumva akabugamera ku ruhande rwa Congo ntibishoboka ntibishoboka ibyo birashoboka ntibibaho ngira ngo hari byinshi perezida w'u Fransa yagarutseho anibyo tugiye gukurikirana muri kiganiro kitari kirekire hariya mu Bufaransa hari byinshi yagarutseho kubera muri ibyo bihugu byose birimo intambara hari byinshi yagarutseho uburyo umutuzo ugomba kugaruka igihugu bigomba kubana bihugu bigashimbikisha kama ibisubizo kugira ngo bikomeze bigire ubudahangarwa n'ubusugire bw'igihugu cyabo byose bigarutseho ngira ngo reka tumukurikire. Je veux remercier l'ensemble des participants venus du monde entier puisque ce sommet rassemblait plus de 100 gouvernements. Ndashaka gushimira abitabiriye amahugurwa bari baturutse impande zose z'isi kubera yuko inama yahuje guverinoma zirenga ijana zigizwe n'ibihugu 88 binyamuryango mpuzamahanga by'umuryango wa Francophone ariko kandi twatumiye n'ibindi bihugu imiryango mpuzamahanga abahagarariye ubucuruzi mu isi umuco na za kaminuza muri rusange n'inama yahuje abakuru b'ibihugu na guverinoma bagera kuri 50 barimo abahagarariye uturere bagize uruhare muri Francophone. Ibivugwa byinshi ku buzima bw'umuryango wacu Francophonie mu by'ukuri ndashaka kubisubiramo hano n'umwanya w'ejo hazaza
turi ku mugabane wose hamwe n'abavuga ururimi rw'Igifaransa barenga 320,000 bidatinze n'ururimi rwa gatatu rugwa ku isi. Twishimiye kandi abanyamuryango bashya muri uyu mwaka barimo Angola, Chili n'uturere dushya cyane hamwe na leta ya Sarthe yo mu Budage, intara ya Nova Scotia yo muri Canada na Polynesia y'Abafaransa na Ghana na Kupro babaye abanyamuryango ku nshuro yabo. Twese hamwe twaganire ku ngingo zidufitiye akamaro twese, dufite intego ebyiri zo kwihutisha ubufatanye mu bihugu bivuga Igifaransa mu rwego rw'ubukungu, uburezi, umuco, ariko no guhuriza hamwe icyifuzo kimwe. Ku bibazo bikomereye isi mu gukemura ibyo bibazo, ndashaka cyane cyane gushimira ibikorwa byakozwe kuri iyi nshuro umunyamabanga mukuru Madame Nyakubahwa Louise Mushikiwabo ku bikorwa byose byakozwe n'umuryango. Ku bijyanye rero n'amahoro n'umutekano, inama yacu yaranzwe n'amakuru atangaje mu burasirazuba bwo hagati, twagaragaje ubufatanye na Libani. Twese dushyigikiye yuko imirwano ihagarara kandi mu buryo bwihuse, twanagerageje kubyiyemeza no gukuraho amakimbirane agaragara mu karere. Turashaka amahoro n'umutekano kuri bose. Ndashaka gushimira abafatanya ibikorwa bacu muri OIF by'umwihariko ku bayemeje ishyirahamwe ry'Ubufaransa ku nkunga mpuzamahanga kuri Libani igomba gutangwa muri uku kwakira. Muri Haiti, OIF na Canada by'umwihariko ibyo niyemeje kubasubiza. Ibi byose kandi birazwi. Inshuti zacu zo muri Haiti zituyikiye byuzuye. Twibutse ikiganiro nyuma y'umuryango muri Guinea hashyizweho uburyo bwo kugenzura ibihugu byagaritswe byatumye ibihugu bisubira mu muryango w'inama. Ndabashimira kandi umunyamabanga mukuru Madame Louise Mushikiwabo kubw'imbaraga zashyizweho muri urwego. Mu izina ry'indangagaciro dusangiye, twateguye kandi ubutumwa buhuriweho ku iherezo ry'intambara muri Gaza muri Ukraine. Kuri twe nta bipimo bibiri bihari, ubuzima bumwe burangana. Niyo mpamvu natwe twagaragaje yuko duhangayikishijwe. Muri Sahel twerekanye yuko twifuza yuko OIF yaba imbaraga z'ibyifuzo n'ibikorwa nk'uko byari bimeze muri Guinea. Ku bibazo by'ingenzi by'ikirere, ibidukikije n'ibibazo by'ingenzi birebana n'isi yose, twahisemo gutangiza inama zivuga Igifaransa mbere y'igihe ntarengwa cyari cyegereje, cyaba ikirere cya COP cyangwa inama y'umuryango w'abibumbye. Twashimangiye ibyifuzo byacu byo gutera inkunga imihindagurikire y'ikirere mu kurwanya imihindagurikire y'ikirere, kwishyura indishyi n'ibyangiritse, kandi rwose hazakorwa imirimo ihuriweho n'ibihugu bivuga ururimi rw'Igifaransa mu rwego rwo gutegura inama y'umuryango w'abibumbye n'igice cyane cyane kugira ngo yemeze amasezerano ya BBNG muri ubwo buryo. Twakanguriwe kandi ku bibazo by'ubuzima ku isi hafi y'imishinga y'umuryango. Ndatekereza kuri World Health Academy iri gushingwa i Lyon bizagira ingaruka zikomeye ku mahugurwa y'inzobere mu buzima cyane cyane ku mugabane wa Afrika. Mu ijambo rimwe twahisemo gukora mu mwuka waduhuje mbere kugira ngo twemeze amasezerano y'i Paris ku bantu no ku mubumbe muri Kamena mu mwaka 2023. Hari n'icyifuzo cyacu cyo guhindura francophone umwanya wo gushima inama no mu guhuza ingirakamaro kugira ngo tugere kuri byinshi mu buryo bwiza kandi twishyire hamwe mu nzira imwe. Niyo mpamvu kandi francophonie ihikiye imyanya ibiri y'abanyamuryango bahoraho bagize akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe umutekano muri Afurika, twongeye no kubisubiramo. None imbaraga za francophonie yacu isa n'iyateye imbere ku mpande twari twarashyize ku murongo w'iyi gahunda, haba mu biganiro byacu ndetse no mu bikorwa byari byarateguwe ahandi ku rwego rw'ubukungu. Nk'uko mubizi, iki cyari kimwe mu byifuzo byacu muri iyi nama. Ndashaka guhuza igitaramo cya Francotech cyakiriye abimukira 200,000, abanyamwuga 200,000, ibihugu 100 bitandukanye. Ni ihuriro ry'umutungo bwite mu by'ubwenge uvuga Igifaransa, naryo rero ryatwemereye gutera imbere kuri uru ruhande mu mwanya wo kuvuga Igifaransa kugira ngo dushishikarize guhanga udushya no gutanga pamphlet mu rurimi rw'Igifaransa.
hamwe n'ubukangurambaga bwacu dushyikira uburenganzira n'umwanya wa digitali ku bavuga igifaransa biroroshye kandi dufashijwe na za leta kugira ngo dushobore guhangana n'ibibazo twasobanuye kandi yuko ubukangurambaga butigeze ubaho mu rugero rwo mu rurimi rw'igifaransa dutangiza umuhamagaro abatuye Coterets ku mbuga nini za sisteme zishyizweho umukono n'abashinzwe kugenzura ibintu byinshi ariko kandi n'imbuga nini ziyemeje gufata ingamba zifatika zo gukorera mu mucyo gushyira mu gaciro no kurwanya imvugo z'inzangano de référence pour l'IA et la francophonie qui s'articule étroitement avec l'Alliance européenne pour les technologies des langues qui sera hébergé également à la cité internationale Kumurongo ubwenge bwa Artir nabwo bwongereye akazi kacu kandi turashaka yuko abavuga igifaransa babona impindura matwara abafaransa bakabasha kubafasha niyo mpamvu twashyizeho ikigo cyerekeranye na AR hamwe n'ibihugu bivuga urumwe rw'igifaransa cyane cyane kubakorera mu bumwe bw'ibihugu by'Uburayi mu buryo bushinzwe ururimi rw'ikoranabuhanga bizanakirwa kuri site internationale de la francophonie twiyemeje no guhanga imideri twafashe kandi ingamba zifatika hashyirwaho itangazamakuru rikoresha igifaransa n'urusobe rw'ubumenyi bw'amakuru igice cy'ingufu ku isi gihikiwe na UNESCO hamwe no gukangurira umuyoboro wa Teofraste w'ibigo byigisha itangazamakuru kugira ngo duteze imbere ubumenyi mu kurwanya desinformation mu rurimi rw'igifaransa n'itangazamakuru yemejwe byinshi n'imbaraga kandi zatangijwe muri 2017 hamwe no kugwiza ibigo by'akarere bivuga igifaransa byigisha igifaransa ivuga ura u France ubwabwo bwakoze mu gihe cy'inama rero twashyizeho ishuri rikuru ry'abatuye Cotterets laboratoire y'indashyikirwa izahugura abanyeshuri mu mwaka utaha abarimu b'abafaransa abasemuzi bo mu rurimi rw'igifaransa bazafasha abashakashatsi n'inzobere mu gushinga umuryango nyawo w'abayobozi bashinzwe uburezi bivuga igifaransa tuzasubiza inyuma ibice byacu byose muri zimbaraga kuva hashingwa ikigo cy'iterambere ry'ubufaransa gihagaze miliyoni 500 z'amayero ku mwaka zirenga miliyari y'amayero kuva mu 2018 cyane cyane mu kwigisha igifaransa kurengera urusobe rw'amashuri yigisha igifaransa ndashaka no kwibuka ubukangurambaga yuko tunafite uruhande rw'ibikorwa mu burasirazuba by'ingenzi cyane mu karere katewe n'amakimbirane yavuzwe haruguru hanyuma ndashaka kandi kugira ijambo ry'imigendere y'abantu bacu twahisemo koroshya kungurana ibitekerezo hamwe n'urusobe rwa za kaminuza ijana n'ibigo by'ubushakashatsi bya Agence Universitaire de la Francophonie ibyo rero niyemeje no kuba nabivugaho ibihugu 120 tubikesha gahunda mpuzamahanga ivuga igifaransa igendanwa hanakoreshwa ingenzi cyane yuko tunabishyigikiye kandi dushyigikiye igitekerezo cy'urutonde rwa Paris za kaminuza zikoresha igifaransa zizashyira urutonde muri uyu mwanya wa kaminuza zacu nkuru hagati ya francophone twatangije abakorera bushake bunze ubumwe muri gahunda ya francophone izemerera abenegihugu bacu batoya abaturutse mu bihugu bigize OIF kuvumbura mwisi ivuga igifaransa binyuze mu butumwa bumara amezi n'amezi ndashaka kuvuga yuko hano ku guhera ubu ngubu uburyo bwo ku murongo buzoroshya gusaba visa mu kwemeza ireme ry'umunyeshuri urangije neza mbere yo gutanga visa kugira ngo nayo yoroshye ibintu hanyuma ndavuga ku muco nubwo nabivuzeho nabwo ku munsi w'ejo muri Vale Cotterets que le 20e sommet serait organisé au Cambodge en 2026 Nshobora kwemeza ku ngingo ya kabiri ko rwose atari ko bimeze noneho ndashaka kuvuga gusa kuguhuza imyanya yacu kuva na mbere twifatanije n'umutekano wa Israheli kandi nabivuze iminsi ibiri mbere y'itariki ya karindwi ukwakira nubwo hazafatwa ingamba nyinshi muri iki gihe kugira ngo twerekane yuko ntacyo twibagiwe ndababwira ibingibi yuko nabibuze mfite igitekerezo cyihariye ku miryango y'abahohotewe n'abagizwe ingwate nanjye ubwanjye nakiriye imiryango y'abagizwe ingwate i Paris kandi nzanabakira igifaransa cyangwa se franco-israel nzakira imiryango y'abahohotewe bazima mu Bufaransa nasabye minisitiri w'ububanyi n'amahanga kuzenguruka karere kuwa mbere azaba ari muri Israheli azakirwa hamwe n'ubutumwa bwanjye imiryango y'abafaransa
n'abisirahiri bahotewe. Ubufaransa burenze ubutumwa bw'ubufatanye no gushimangira yuko ntacyo twibagiwe kandi ko dusaba kurekurwa kw'abagizwe ingwate. Bahagaze hamwe kuri serere n'umutekano wabo. Kuri ibi ngibi ntabwo bisobanutse, twongeye no kubyerekana mu minsi ishize ubwo Iran yagabaga ibitero. Nahise nemera icyifuzo cya Minisitiri w'Intebe Netanyahu kugira uruhare mu mutekano wa Israheli. Ariko turagerageza kandi gushikama. Iyo dusabye kw'imirwano ihagarara, niko bimeze muri Gaza, niko byagenze no muri Libani mu cyumweru gishize. Turagerageza kudasaba imirwano mu gihe dukomeje gutanga intwaro z'intambara, kandi ndatekereza yuko ari uguhuzagurika gusa. Kandi rero ndakwemeza ko ku ruhande rwanjye mbona ko uyu munsi imirwano igomba guhagarara muri Gaza, ari nabyo byihutirwa kwemerera ibikorwa by'ubutabazi gusubukurwa mu buryo bwuzuye, ndetse no gutuma igisubizo cya politiki cyakemurwa cyonyine kizaharanira amahoro n'umutekano kuri bose, ibihugu byombi bikagira uruhare. Naho Libani turasaba kandi guhagarika imirwano. Ndabona ari nko mu cyumweru gishize New York President Biden kimwe nanjye twemeje inyandiko yo guhagarika imirwano, bityo rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashimishijwe na Libani ku inyandiko yari yaganiriweho na Libani na Israheli. Mbabajwe kandi na Minisitiri w'Intebe Netanyahu wahisemo irindi jambo, maze agafata izi nshingano cyane cyane ku bikorwa by'ubutaka bwa Libani. Nibyo rero yego, niba dusabye yuko imirwano ihagarara kugeza ubu bisobanuye yuko dutanga intwaro z'intambara, kandi ndatekereza yuko abayitanga badashobora guhamagara buri munsi ruhande rwacu kugira ngo bahagarike imirwano kandi bakomeze kubitanga. Kuri Libani, kubera ko umpaye amahirwe yo kubiganiraho, nanjye ndashaka kubyemeza nk'uko nabigize mu byanjye mu ijambo ry'intangiriro, kuba tuzakora mu byumweru bike biri imbere inama yo gutera inkunga igamije gutanga imfashanyo z'ubutabazi no gushimangira imbaraga z'umuryango mpuzamahanga, ndetse no gutanga ibintu byo gushyigikira ingabo za Libani kurinda umutekano w'amajyepfo ya Libani. Le sud Liban. Écoutez, je retiens surtout qu'hier j'ai passé umva ndibuka cyane yuko ejo namaze isaha n'igice imbona nkubone na president Tshisekedi, kandi rero azubwitange bwo Faransa kuri ingingo kuko namaze isaha n'igice imbona nkubone na president Kagame. Nibyo rero yego, u Faransa francophone ukomeje gukangurirwa kugira ngo iki kibazo gikemuke cyane cyane muri Congo. Nongeye gushimangira ubufatanye. Twamaganye hohoterwa ibikorwa by'imitwe yose yitwaje intwaro ikorera muri Congo n'ibitero byibasiye ubusugire bw'akarere. Nta kudasobanuka kuri iyi ngingo. Nari nabivuze ku munsi w'ejo bwanjye. Nari ntandukanijwe gusa mu ruhande rumwe, kandi hariho ibibazo byinshi, amakimbirane, ibi by'intambara ntavuze. Nyuma y'ijambo ryanjye nahuye na perezida wa Angola Joao Lourenço, kandi twaganiriye kuri ibibazo. Reka rero hatabaho kutumvikana, ngira ngo iyi minsi ibiri niyo amakimbirane amaze igihe kinini cyane n'inama kandi ihangayikishijwe. Turashishikariza cyane Congo n'u Rwanda kumvikana mu rwego rw'abunzi bangura, kandi OEF igomba kugira uruhare mu gukikira imbaraga z'akarere muri iki kibazo. Kandi nabikurikiranye kuri Perezida Tshisekedi na Kagame, nk'ibyo ku bijyanye n'Ubufaransa twamye dusobanutse, kandi nongeye kubisubiramo. Turashaka ko M23 n'ingabo z'u Rwanda zahava. Turahamagarira kandi gusenya umutwe wa FDLR aho uri hose n'imitwe yitwaje intwaro muri Congo no guhagarika imvugo y'urwango. Turasaba ko hasubukurwa inzira ya politiki hamwe na M23 n'ibice byose bya politiki kugira ngo inzira y'amahoro igarukane ubusugire muri Congo, akarere ka Congo. Kandi rero turashaka ku isi yose ikemura amakimbirane byimbitse. Ibi nibyo naganira na ba perezida bombi. Nta cyifuzo cyo guhura mu nzira eshatu nahamagaye. Ntekereza yuko ibintu bikomeje kuba bibi, ariko ndabona yuko guhagarika imirwano ibintu biri hasi byahindutse gatoya ugeranije n'ibyo twabonye mu byumweru bishize n'amezi ashize, bigaragara ko umwuka ari mubi.
rero tuzakomeza kwishora mu mahame make twahoranye kandi nongeye kubisubiramo hano hamwe no kungabunzi ba Angola kugira ngo iki kibazo gishobore gutera imbere. Birasaba imbaraga ku mpande zombi, ni ngombwa, ariko biragaragara yuko nta mahame abiri afite muri diplomasi y'u Faransa, bityo rero twiyemeje ubusugire bw'akarere ahantu hose. Et donc nous sommes attachés à la souveraineté et l'intégrité territoriale partout. Ngo président wa France Emmanuel Macron kuri perezida Paul Kagame isaha nigice kuri Tshisekedi Tshisekedi ariko umupira urongeye usubiye muri Angola nkuko Macron yabivuze hagomba kubaho kubahiriza iby'amasezerano ya Angola kugira ngo ibyo ngibyo ibibazo bihari hagati ya Repubulika ya Kongo n'u Rwanda bibashe kuba byakemuka. Kandi Perezida Emmanuel Macron w'u Bufaransa akomoje ku mitwe yitwara gisirikare ikorera mu burasirazuba bwa Kongo, cyane cyane umutwe wa FDLR. Ahamya yuko umutwe wa FDLR ugomba gusenywa burundu. Asaba kandi M23 n'ingabo z'u Rwanda kuva ku butaka bwa Repubulika iharamira demokrasi ya Kongo. Ariko icyo ukiri kuri icyo u Rwanda rwakomeje guhakana ko batari muri Kongo. U Rwanda rwarabihakanye ariko subwa mbere n'ubundi bihugu by'amahanga bivuze biti Rwanda kuri ingabo zawe hariya, ariko ntitwigeze tubona excuse y'u Rwanda ruvuga buti ibyo muri kuvuga ntabwo ari byo. Kuba atari byo bijya bifite ishingiro kuko naraguye ngo Kongo ni igihugu gifite abaturage bavuga bakavuga igihe re Kongo yahereye ivuga ko abanyarwanda bafite imyitozo iri ku rwego ruhambaye kugendanye n'igisirikare cyane cyane n'urugamba bari mu butaka bwa Kongo. Nta munsi numwe twigeze tubona ikimenyetso kigaragaza koko abanyarwanda bariyo. Byinshi bakomeje kugenda babitangaza u Rwanda bakaba ntago bishoboka ntago bahari kugezana n'ubu ngubu, usibye imiryango mpuzamahanga ivuga, usibye Kongo ivuga, nta kimenyetso abatuyise turabona gifatika kugeza ubu ngubu. Nk'uko Macron yanabigarutseho yahise asaba leta ya Kongo yuko batangira gusenya burundu umutwe wa FDLR. Imitwe yose yitwaje intwari ibarizwa ku butaka bwa Kongo nihagarikwa ry'imvugo y'urwango ibinagira ngo yashinze imizi muri Kongo. Nagira ngo kuri kijya gukura FDLR hariya Macron mubwire ntabwo gishoboka se Macron mubwire ko bidashoboka. Kuki bidashoboka se? Kuki bidashoboka? Ntabwo bishoboka. Nyakuba ni impamvu yatuma FDLR itavayo. FDLR yambutse izuba riva iherekezwa n'abafaransa. Tabeshya bindi bunda kubura sokure urumurumva kuva icyo gihe imyaka 29 hafi 30 abo ni 30 irashize yagiye ifashwa muri byinshi iragenda noneho ngubu yanwanye yabaye umwe bafite ubwene gihugu bafite buri kimwe cyose bafite intwaro bafite amafaranga bafite ibirombe by'amabaye y'agaciro muri Kongo kodaza kwamubahereza kano kantu doruko ibintu bimeze. Uretse kuba FDLR iri hariya n'ubutegetsi bw'ikinshasa butifuza kuba bwarekura uyu mutwe uko twamaze kwibona ko abawugize bari mu barinda umukuru w'igihugu cyo ni cya mbere. Sinzi rero uburyo kiseke dazikuraho abarinzi bakagenda hanyuma hakaba uyu mutwe wa M23 nawo cyane makuru yakomeje kugaruka uwo urazwi cyane unazwi umaze igihe kinini ubutegetsi bw'ikinshasa ndetse we n'inzobere z'umuryango w'abibumbye n'ibihugu byinshi rero byo mu burasirazuba bw'isi bishinja u Rwanda gufasha umutwa M23 n'amakuru yabigarutse kano nowe ntabwo ari mu bihugu byo mu burasirazuba bw'isi. M23 ivuga yuko iharanira uburenganzira bwawo nk'abanyekongo biganjemo mu bwoko bw'abatutsi uvuga yuko bambu uburenganzira n'ubutegetsi bw'ikinshasa. U Rwanda rero niyo raporo n'ubundi banashinja ubutegetsi bwa Kongo gukora n'umutwe w'inyeshyamba ngo z'abanyarwanda za FDLR zirwanya ubutegetsi bw'u Rwanda zikorera mu burasirazuba bwa Kongo leta ya Kinshasa y'ubwayo ihakana givuye inyuma ariko hari igihe ibyemera ntabwo ibyemera
kicumbi cy'FDLR nabwo iryemera shize arabyemeye nuko igira gutya kagira gutya ibyo ngibyo ni ibyo nibyo bemerera muri wa muhuro wabahuza ariko byamara kurangira ntaho Republika ya Demokarasi ya Kongo yongera guhurira nabyo irabyigana mikavuga yuko atari ko bimeze makoro umupira rongi yawushubije ku kibuga cyo murangora ikibuga twari tuzi ko ubu ngubu kigiye gifunze tutazi cyatumye gifunga kuko ntago tuzi igihe undi muhuru uzongera kubera kugeza ubu ngubu abantu benshi bari bazi ngo tayari birarangiye ariko urabona uyu muhuru usubiye murangora hari ikintu uzakemura biragoye ko hari ikintu kemura mu gihe uyu muhuro ubaho wategetswe n'ibihugu by'amahanga ubaho wategetswe n'ibihugu by'amahanga no kuvuga uyu munsi uyu munsi ubundi ninde muntu ushyiraho Lorenzo ngo abe umuhuza icyo nicyo kintu abantu bakwiye kubanza bakamenya abanyafurika ubwabo ntabwo ari abantu babasha kwikemurira ibibazo byabo ibibazo by'abanyafurika birakemuka ruko abanyaburayi bya bihugu bifite akaboko kanini gakomeye byabanje gutegeka no kuvuga ninde muntu ugena umuhuza w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubundi icyo nicyo kibazo cya mbere u Rwanda na Kongo rubigiramo uruhare abangaba ejo bundi twabonye ngo ibiganiro by'u Rwanda bisa n'ibyarangiye uyu munsi ko hagiye kongeraho kuba uko Joao Lourenço nkangora noneho yabaye umunyamuryango wa francophonie wa nako wa OIF makurati birakwiye yuko ibintu byongera gusubira mu maboko ya Lorenzo nk'umuhuza none se Lorenzo arabyanga kandi yamaze kwinjira mu kuba abanyamuryango ba OIF ntago yabyanga n'ubundi yarabikoze ahubwo iyo utekereje tugasubiza amaso inyuma muri ra muhuro muri kuriya kubonana kw'aba perezida bombi buri mu perezida bagiye bahora isaha n'igice isaha n'igice nk'uko makuru yakomeje kugenda abigarukaho ubona ari iki cyabwiwe Kisekedi cyatumye aturuka mu Bufaransa igitaraganya akerekeza i Kinshasa icya mbere cyatumye Kisekedi ava mu Bufaransa igitaraganya akerekeza i Kinshasa twa twigeze no kwikomozaho mbere mu gitondo yabanje kuganira na perezida Macron nk'ibisanzwe ariko noneho atatitabira imirimo yose y'iyi nama n'ubundi yagombaga kuba kuri uwo munsi amakuru akavuga yuko rero ngo bwari uburyo bwerekana yuko atishimiye kuba perezida Emmanuel Macron w'u Faransa atari yakomoje ku kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo mu ijambo rye ryo gutangiza inama ubwo yatangiraga ari ku munsi wo kwa gatanu hanyuma nahoze mbona ikinyamakuru Jeune na Afrique cyabajije makuru impamvu atavuze ku kibazo cy'intambara mu burasirazuba bwa Congo igihugu cya mbere ku isi gifite umubare munini wavuga igifaransa hanze y'ubufaransa kimubaza kuri gahunda yari afite yo guhuriza hamwe perezida Tshisekedi na perezida Kagame w'u Rwanda bagana kuri icyo kibazo iruhande rw'inama ya la francophonie umwe muri bo akaba ataragihari ari we Tshisekedi indi mpamvu ya kabiri yatumye Tshisekedi agenda ikiganiro cye na makuru cyamaze isaha imwe n'igice azi uruhare rw'u Faransa kuri iyo ngingo nk'uko yamaze isaha imwe n'igice nyine Tshisekedi arimo aganira na Macron njyewe na perezida w'u Rwanda buri umwe umwe yamuhaye iminota 90 noneho rero ikindi cyababaje Tshisekedi nuko makoro yavuze ngo bamaganye urugomo ibikorwa by'imitwe yose yitwaje intwaro ikora muri Congo n'ibibangamira ubusugire bwayo kandi ahangaha nta rujijo n'ubundi ruhari kuri iyo ngingo makoro w'ubwe yavuze yuko cyangwa se mu nshamake y'ikiganiro yagiranye na Tshisekedi yavuze yuko hari amakuba menshi n'ubushyamirane n'intambara bigaragara mu burasirazuba bwa Congo ntabwo ngo bakwiye kumva ibintu nabi nta nubwo bakwiye kumva ibintu kimwe cyane mu minsi ibiri niyo ntambara ngo ikomeye makuru arwanye inamaze igihe kinini cyane mu byateganywaga no muri iyi nama y'ibibera hariya yego icya gatatu cyatumye perezida Félix Antoine Tshisekedi agenda igitaraganya uribuka mu gihe cyashize Tshisekedi
yavuze yuko adashobora kuganira n'umutwa M23 kandi biri mu byo president Macron yamusabaga ko agomba gukora. Yaramugaga mugomba kwicara mu komeza amatagatifu. Mu kigano cyabaye njya kugira ngo bikorere ata. Wibuka mu kigano cyabaye mu kwezi kwa munani uyu mwaka yagiranye n'abanyamakuru babiri b'abanye Kongo. Kiseke ducyo yavuze yuko adashaka kuvugana na M23 icyo ashaka kuvugana nacyo ari u Rwanda. Su kugirana ibiganiro ni ukuvugana n'u Rwanda kugira ngo abaze Bwana Kagame icyo ashaka ku baturage be. Mu kwezi kwa karindwi 2023 nabwo ubyibuke umukuru w'igisirikare wa M23 General Sultan Emmanuel Makenga nawe yavuze yuko kwamburwa intwaro bitabareba. Ntabwo bibareba Makora avuga ko Faransa buzakomeza gushyigikira ubuhuza bwa Angola kugira ngo ibintu bishobore gutera intambwe. Anongeraho ku muhati wa buri ruhande ari ingenzi. Ngize ingingo eshatu zatumye Kisekedi agenda igitaraganya kuko bamakora ataravuze ku bibazo biri mu burasirazuba bw'igihugu cye, kuko bamakora yaravuze ku rwangano n'ibindi byose bikurura bishobora guhembera intambara, kuko bamakora yaramusabye kuganira n'umutwe wa M23. Ngize ingingo eshatu zatumye Perezida Kisekedi agenda igitaraganya yisubira i Kinshasa. Ibyo byamukwiye mu bandi mu gihugu gifite abaturage benshi ku isi bavuga igifaransa. Ubayoboye ati mu gihe ntanyuzwe n'ibyo mumbwiye, mu gihe murimo gushaka kujya kusunikira ku meza y'akahumuriro y'akahinyeshyamba za M23 intare za sarambwe aho kugira ngo twicarane ku meza amatagatifu cyangwa se ku meza y'umukara, ibisinshura kubyumva namwe muzabyikorera. Undi ko bivuze hariya nicyo bisobanuye, nicyo bisobanuye. Wenda n'ikindi nuko mahonga ho Kisekedi ntabwo yigeze yishimira uburyo Macron atigeze yitsisa cyane ku Rwanda, nubwo Macron yabivuzeho agana na Perezida Kagame ati nyakuba Perezida ugerageze ukure ingabo zawe muri Congo zifatanye n'umutwe wa M23. Ibirego byo biharari byinshi n'ubwo byo murengerazuba byise byaravuze Kongo nayo yaravuze kugira ngo icyo kibazo kirangire nuko ingabo z'u Rwanda ziva ku butaka bwa Kongo. Ngaye nguko aho nuko byari byifashe nuko bimeze. Umuntu akibaza ati se uru rugamba noneho ninde uzasifura? Nicyo rero nyine agiye kugarukana uyu mukino n'ubundi mu gihe cyose gishize nta gisubizo kirambye. Uyu mukino umeze nka bya wa mukino wo guterana ubute, urabyibuka guterana ubute cyangwa na gukina na gatambaro k'umwana? Agatambaro k'umwana karihe? Ngako karahise gacanye amatara. Reka dutegereze rero ibizava hariya murangora, ubwo tugiye gutegereza noneho ibyo impande zombi zigiye gukoraho. Ubwo umuhuza umupira barawukugaruriye ugomba kuba rubitireho hagati, ubwo abo ku ruhande nibo bishyiriraho, ubundi umukino ukawusifura neza, ubundi uzatsinda igitego. Biragora, ni umukino uzarangira ari miswi. Amaherezo se bakajya mu nyongera, amaherezo bakajya muri penalty. Penalty hehe? Bagatera mpaka ntago bishoboka. Nta mukino utagira iherezo kugeza umupira upfumutse, ntago bishoboka. Tuzi neza ko byanze bikunze mwe mukina impira mura bindusha hagomba kubaho ikipe itsinda barizapfumuka baza nindi imipira hari uruganda ruhora rukora. Urumva ntabwo ibibazo byinshi hanze ahangaha ibibazo biri mu burasirazuba bwa Kongo tewo ntabwo ari ibibazo biri buze kuza gukemuka abanye Kongo ubwo batabyumva uhereye ku bayobozi bakuru. Nabo ngabo akabayobozi bakuru bayo bari ku ari kumwe ari yabumviye parega n'umubyeyi wabo biragoye paragwe twikisekedi bimeze gutya barabara n'abanyekongo kemuri kibazo cyabo n'abanyekongo rega n'ubundi nabo bavuga yuko ari abanyekongo n'ubwo bashimi rw'ikinyarwanda. Niba utabashaka urashaka kuberekeza he? Nareke habeho balkanisation ntabwo byabyemeye hanyuma karima k'igikoni karaho basamutura bagadutoshye none nahitemo rero. Aho kugira ngo munyarwanda yavuze ngo wanga byinshi n'ibice bikabibura, aho kugira ngo abure byose nk'ingatimene ni yemere kubura byose ubundi nibyo yemere basaranganye basangire byose sa abanyekongo bariya
ejo nibwo nahoze numva ejo bundi ikiganiro cya kuri no radio mpuzamahanga batumiye umuvugizi wa MVN Trua batumiye umuvugizi harimo na FDR na FDR wazarendo na wazarendo ntangaza kumva umuntu wazarendo numva ka kandi bira kare buvuga iringara numva arimo avuga ikinyarwanda umuwazarendo aba bantu avuga ikinyarwanda cyanyacyo piremez aba bantu ngo bamutwaraga pikipikesha none se umuwazarendo kongo ntiyavuze yuko urubyiruko rwaba wazarendo ari abakongomani barabona bati bavuga ikinyarwanda cy'umwime ushobora gushaka no gusanga ari abategetsi ba kongo bavuga ikinyarwanda oya noneho niho nategereje nduvu hari ibintu bya kongo rero na gateranzamba mpita nigendera nisubira mu gapira ngaye nguko rero tukiri ku bintu by'intambara intambara ni intambara hakurya iyo ngiye muri za ntoza hahandi hari naho yavuze mu burasirazuba rwagati rwagati naho intambara zimeze nabi intambara zimeze nabi no mu burasirazuba rwagati nyuma yo kuba Isiraheli yari yamaze kwivugana Hassan Nasira wari umuyobozi mukuru w'umutwe wa Hezbollah wo muri Liban umutwe umaze imyaka myinshi kuri iyi se yamaze kongera kwivugana uwitwa Hashem Safiyedine se warusiga yasubwa kandi yari umubyara wa Hassan Nasira yari amaze gutorerwa kuba umuyobozi mushya wa Hezbollah amakuru rero hari nuko yamaze kwivuganwa n'igisirikare cya Isiraheli hari hashize iminsi ine bagenzi be bakorana batamubona ku itumanaho ariko amakuru yaje kumenyekana yuko Hashem Safiyedine yamaze kwivuganwa n'igisirikare cya Isiraheli. None umuntu akibaza kimusanze kimukuyeho umuntu umwe ngo kaba muri Libani, muri Libani, muri Libani nta handi bicira. Ubutasi bwa Libani ndabucamanga nanjye. Tabuke, none ubutasi bwa Libani washaka kubujyanya n'ubutasi bwa Mossad. Mossad ni urwego rw'ubutasi rwo hanze ya Isiraheli n'imbere mu gihugu. Bukaze. N'uyu munsi abantu benshi nibatinya kuvuga ko Mossad ari urwego rwa mbere rw'ubutasi ku isi nyuma ya za CIA na za KGB z'Abarusiya. Na za MI6 z'Abongereza. Musadi kaze kuri urwo rwego. Kandi bigakekwa yuko uyu nguyu Hashem Safiyedine yabahitanwe n'igisero n'igitero cy'abakomando kabuhariwe b'Abarusiya barwanira mu kirere. Bamwe batabaraho rukomeye. Kandi ibi byose bibaye nyuma yaho Irani imaze kugaba igitero cyaza misile zirenga 2000 ku butaka bwa Isiraheli. Bimwe ariko byagarukiye nzira byanze kugira. Bimwe byagarukiye nzira ariko hari ibindi byaza ariko bari bagambiriye gusenya ibirindiro bya Mossad. Ariko ntibyakunze Isiraheli ifashwa na Amerika ibasha gushwanyaguza ibyo bisasu hari ubwirinzi bwa Isiraheli bwitwa Iron Dome yohereza abandi basirikare benshi cyane kugira ngo bafashe Isiraheli guhangana n'amakuru anahari uribuka yuko nyuma y'ibitero Iran yari imaze kugaba kuri Isiraheli Netanyahu yashatse guhita yishyura ariko muri Amerika baramubuza bavuga bati buretse ariko amakuru ahari nuko hari umwe mu bakomando bakomeye ba Pentagone bamaze kugera i Tel Aviv muri Isiraheli mu buryo bwo kureba uburyo igitero cya Isiraheli cyo kwihora kuri Iran kigomba gukorwa bajya gupanga yego imiri igiye kongera kwaka Iran bikavugwa yuko Isiraheli niramukiga bya igitero amakuru aturuka i Tehran akavuga yuko hari imitingito idasanzwe yatangiye kumvikana ndetse ikanumvikana za Yeruzalemu cyangwa n'imitingito isanzwe hari ubwoba bw'uko Iran yaba yatangiye gutegura intwaro zayo z'ubumara zo gukoresha igatera muri Isiraheli muri Isiraheli aha ntabwo biribuze gushoboka Donald Trump ejo bundi yaravuze ngo ubwo yiyamamarizaga hamwe yaragiye hamwe yararasiwe aravuga ngo njyewe nshyigikiye Isiraheli nimukoresha intwaro za kirimbuzi hanyuma ingaruka zizabaho nyuma abandi twese tuzazenjoyinge kubera ashaje arashaka ko intambara irangira kandi intambara kurangira ubwo si intambara zabirangiye kaza abateje n'ibindi intambara ya kabiri isirangira Amerika yafashe icyemezo iravuga itereka dukoreshe bomba atomike bazirasa Hiroshima na Nagasaki intambara ya kabiri sinuko yarangiye hanyuma irangiye bigenda bite Isiraheli uyu munsi irarwana irarwana intambara zirindwi irarwana na Hamas yo muri Palestine irarwana n'abahuti bo muri Yemen irarwana na Hezbollah yo muri Liban Isiraheli irarwana na Iran Isiraheli irarwana na Iraq ndetse yewe na Afghanistan ndetse yewe na Syria ibihugu byose bya izo ntambara zose Isiraheli byose byanga Isiraheli iyo irarwana nazo ibyo ni ibihugu byose bifite imitwe yitwara gisirikare
cyangwa se kinyeshamba itemera leta y'Abayahudi kuva yashingwa ku munsi wa jonda tuzabigarukaho tuzagaruka mu mateka y'intambara ya Israheli na Iran na Iran waba wari ubizi neza ku uyu munsi abayisilamu bari mu bwoko bubiri abashia n'abasuni uyu munsi ubwoko bw'abashia bwoko bw'abayisilamu bw'abashia nibwo butemera leta ya Israheli nka leta bwemera yuko ari Israheli yabohoje Palestine bagateza ibyo byago byose bagateza ibyo byago byose kugeza uyu munsi rero ntabwo Iran yemera yuko leta ya Israheli igomba kubaho Iran ki bakumva ko bazayitsinzura kuri iyi saba kayisaba kuri Iran kirengagiza intambara yigeze guhanganamo na Iraq yuko yigeze guhabwa ubufasha bw'intwaro abarimu ba gisirikare ibihabwa n'igihugu cya Israheli rero kuva na cyari Iran yahoze yamya kuva Israel yashingwa buriya Iran yayemeye nk'igihugu nyuma ariko byaje kuza kuhinduka uyu munsi rero hashaka kuza kubaho guhora kuri Iran ariko Ayatollah Ali Khamenei umuyobozi w'ikirenga wa Iran ati ntabwo tuzemera ko ibyo ngibyo bishoboka abaturwanya bose n'abanzi bacu uyu munsi abantu bakwiye kumva yuko Amerika ari umwanzi ukomeye wa Iran Ayatollah Ali Khamenei yabivugiye mu ruhame nta nubwo bafite bw'uko ashobora kuba yaraswa mu kivunge cy'abantu bose baraho ngaho itera arabivuga arahagara ku maguru yabiri ye yombi arimo hari yaje ati mu izina ry'Imana ishobora byose wallahi wallahi la ilaha illallah ati uyu munsi ntabwo tuzemera yuko ndabivuga ntubu ngo ese ntabyivugiye nakuse ntabyivugiye reka tumwumve reka tumwumve Ayatollah Ali Khamenei umuyobozi w'ikirenga wa Iran twebwe turagaruka mu kanya twerekeza mu Burundi mu kibira tubaha amakuru bamubuze Moiza dushakiye Ayatollah Ali Khamenei karak arahari ndabizi umuyobozi w'ikirenga wa Iran he tuba twara ijoro turi muri Ni mu izina ry'Imana nyir'impuhwe nyinshi Imana ishimwe amahoro n'imigisha kuri databuja n'intumwa yacu yatoranijwe Muhammad ala alihi al-tayyibin al-atharin al-muntajabin siyama baqiyatillahi fil ardhin kubw'ibyo ibyiza abera abatoranijwe cyane cyane abasigaranye Imana mu bihugu Imana ndagushimira kandi ndagusaba ubufasha ndagusaba imbabazi qala Allah ta'ala al-mu'minuna wal-mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf amahoro kuba imamu w'abayisilamu barinda batoranijwe akarinda bizera Imana ishobora byose yaravuze iti abagabo bizera n'abagabo bizera n'inshuti zabo bategeka icyiza bakabuza ibitagenda neza bagasenga bakishyura zakat bakumva zakat bakumvira Imana n'intumwa yayo hamiye برادران و خواهران عزیز را و خودم را دعوت میکنم توصیه میکنم به رعایت تقوای الهی ایمان ازاگیر امبابز ابو بان موجو کوری ایمان را کمی امونیاب گینجه نواسه انگاگنگو مصابه کمگی تکوبه ایمان موسی تانی بگایو مکاتو جنزورا kwe turi hano turibo
uburinzi bw'abizera mu buryo bwose. Hano harasabwa umurongo wose muri Koran. Umurongo muri Koran ni uwuhe? Ni igisubizo uko nyoko na so bameze. Imana ibagirire impuhwe nk'uko nzi ibyo wavuze. Mwami wanjye uzatugirira imbabazi. Ndashaka kuvuga ngo Imana ibagirire imbabazi. ولایت مؤمنین با یک دیگر این مطلب در چند آیه از قرآن آمده است. در این آیه نتیجه این ولایت و همبستگی ndabakunda abayisilamu mu rwego rumwe rw'ubumwe guhuza mukari no gusuzugura dashiye Bashid Lakhma Kadaban Shamil Hale Shama Meshod nyuma ya myuzirima. Mu byukuri Imana irakomeye, ifite ubwenge, ikimenyetso cy'icyubahiro hamwe no kwibuka ubwenge bw'Imana yanjye. Ku bijyanye n'imbabazi z'Imana, hari umutungo uhwanye n'imbaraga za Burundar n'ubwenge bwa Burundar. Lakhma Kadaban irimo ubwoko bw'ibyago byinshi. Umugani wa Farward Gal bo zikr izzat ilahi ve hikmet ilahi payan midahad. Shayad az in jahat ast ke rahmat ilahi dar in mawrid متناسب است با عزت پروردگار و حکمت پروردگار. گوچیرانوکا ایمبوتو شامیر موجابل اوگیاندریکه ubuntu n'ubusambanyi ubugwaneza impanuka imbabazi n'iby'Imana. Ariko umurongo w'icyubahiro urihe? Nihehe imbabazi zihuye n'icyubahiro n'ubwenge bw'icyubahiro cy'Imana? Bivuze kugenzura imbaraga za Prodigal Balami uzukubaho k'ubwenge bw'Imana busobanura ubwibone, kandi impungenge zanjye n'amategeko ya French Shahede. Nihe umurongo uyobora ko ibisobanuro bya Kastan Malo Badan mu gihe abayisilamu bari kumwe n'umwe muri bo? Hikmet ilahi یعنی استحکام و استواری همه قوانین آفرینش. شاید در این آیه توجه به این معنا خواستن ما رو بدهند که اگر مسلمان ها نیبا هبهو بگیو نیره بگی ایمان ابا شورا گوکورش امبرگز ایمانا abarwanyi be bakoreshejwe nka Kanani. Ni ibihe bihugu ushaka kuvuga? Wowe hamster, abawe n'abayisilamu uko byagenda kose. Uko niko byagenze, ni politiki ya Korani mu bitekerezo byanjye. Muqtazay sunnatay parwardegar wa qawanin ilahi istifade konand. خب این ولایت یعنی چه؟ یعنی پیوند و همبستگی مسلمانان نوایسلام. قرآن سبحانه که مبیت کرده زوجا با اسلام داشت باشه نهواری سزرانو یا بیگ زگورچا. قرآن ارومی اسلامو همین داشت ای کمیه پشای دینیه هنزیزا yabiherereye. Nishimiye ibanga rya Shamast bivuze ko gukiranuka kumwitayeho ari iherezo ry'umutima we. Ukuboko ko gukiranuka kumwitayeho dashmanan pelos may mashwid ubwenge bw'Imana yanjye. این موجب این است که عزت خداوند پشت سر شماست، یعنی بر همه موانع غلبه پیدا میکنید، بر همه دشمنان پیروز میشوید. حکمت الهی پشتیبان شماست، یعنی همه
ndashaka kuvuga impungenge afite n'amategeko ya Afrika mu cyerekezo cyo kumubohesha inkumi. Logique ya Coran na politiki ya Coran yinjiye he? Ingingo ibyerekana aho politiki ya Dashmanan Islam bisobanura abantu babiri babibone barenze isi bahinduwe na Nancy Kankal kandi ntibabikora. Bumva uyu munsi kandi bagomba kubabazwa n'ibibazo bya Amerika kuri Islam. مبنای کار اونها تفرقه افکنی است. این سیاست تفرقه افکنی رو در کشورهای اسلامی ariko uyu munsi Amerika irakangutse. Ndashaka kuvuga ko uyu munsi ibihugu bya Kiisilamu bishobora kubohorwa bikarwanya Amerika yanze Islam. Abayisilamu bafite baida ikozwe muri Bikonum, Iran, Palestine, Liban, Arabia Saudite, Abanyegiputa, abaturage ba Syria, abaturage ba Yemen. Umwe muri bo agomba gutanga iteka arimo gutsindishirizwa n'itegeko nshinga ry'umugi no gushyira witeka ryayo hamwe n'abayisilamu bose n'udutsiko tw'abayisilamu Mekonnen. من عرض میکنم دشمن ملت ایران همون دشمن ملت فلسطین است، همون دشمن ملت لبنان است. ibindi byinshi nihe politike yo kugera amahirwe meza. Ibi bivuze yuko hakenewe kwigarura abaturage bajya kuri sisteme ya nyuma idakwiye, hakabo gusiga abantu kugira ngo bagerageze kutagwa mu mutego. شیوه های دشمن در کشورهای مختلف مختلف است. یک جا با جنگ روانی، یک جا با فشار اقتصادی. bagomba kubanza gufungura no kuba maso mu gihe abantu bakubonye ugiye muri sisteme ya nyuma. لبخند این سیاست رو دارن پیش میبرن دشمنان ما، اما اتاق فرمان یک جاست، از یک جا دستور میگیرن، از یک جا فرمان حمله به مجی میتکو یومبی ایکاندامیجوه ایگومبا گفش کوا گوهانگانو دوتسی کو تو ایکاندامیجی ایبی بیگومبا گوکورگوان هیبی سوبیزو ریابو نامونجینجی. در یک کشور موفق شد یعنی موجب سیطره بر یک کشور شد. وقتی خاطرشون از یک کشور آسوده شد به سراغ کشور دیگر می روند. ملت ها نباید بگذارند هر ملتی اگر می خواهد مبتلای به محاصره فلج کنند. yarakaye ngo ayotara ari kameneshi ni umuyobozi w'ikirenga wa Ism wa Irani wa Irani wa Irani. Umwanzi wese w'umunya Irani cyangwa se umwanzi wese none umukunzi wese w'umuyahudi ni umwanzi w'umunya Irani, ntabwo bazemera yuko hari ikintu na kimwe gishobora kugwa ku butaka bwa Irani. Uko niko kuri, niko kuri, ni nako ibintu bimeze hagati ya Irani ndetse na Ism. Nubwa mbere Ayutar ari kameneye avugiye mu ruhame. Ubonye imbaga imbaga y'abantu yari iteranye ku kibuga Kigali bose bakurikirana ijambo rye. Ariko nubwo bimeze bityo Isiraheli yo ubwayikomeje kubakoramo mu buryo budasanzwe. Hari uwitwa General Kane, uyu nguyu abarizwa mu ngabo zidasanzwe za Iran, Iran Forces Quds. Bamwe barwanaho rukomeye. Niba wibuka witwa Kasim Suleiman wapfuye muri 2020 harya hafa aho ngaha. Oya 2021 hari niba nibuka neza hari. Nene Kasim Suleiman. Uyu rero nawe uyu General de Brigade Ismail Kani yari umwe mu bayobozi bayobora umutwe udasanzwe w'ingabo za Iran Quds
ya buri urengero nyuma yo gusura umujyi wa Beirut umaze iminsi uraswaho n'ingabo za Isiraheli. Nari ndimo nsoma ibinyamakuru nka Al Jazeera mu masaha y'umugoroba masaa tanu saa yine saa tanu gutyo, amakuru avuga yuko uyu mugabo nawe ashobora kuba yarashwe yeguye mu gitero cy'indege z'ingabo za Isiraheli. Ariko kugeza ubu usibye kubikeka gutya nta makuru birakekwa gutya, ariko ntabwo biremezwa yuko uyu mugabo yaba yapfuye nyuma yawe Isiraheli nagabye ibitero ku murwa mukuru wa Libani byanivuganye Sayedi Hassan Nasra ndetse yewe na Hashem Safieddine. Uvuga ngo uyu nguyu yababaye undi mu generali wa gatatu wa kabiri wa Iran wishwe nyuma ya Kasim Suleimani, niba nibuka neza. Aka rero abantu bose bashaka kubaza bati biraza kugenda gute, hariya umusilamu araza gukora iki? Iki ngiki ni ukongera ibinyoro mu bibembe bya Iran, kandi Iran mpamya neza ko batakwihanganira ibi bintu. Afite ibikoresho bikaze Iran? Bikaze. Iran ni igihugu gifite intwaro za kirimbuzi. Leta ya Isiraheli yigeze no gusabira Iran mu muryango w'abibumbye yuko ifatirwa ibihano kubera intwaro za kirimbuzi, kuko n'ubundi nayo yarwanyaga yuko Iran igira intwaro za kirimbuzi. Ibihano biranafatwa. Irangira zicura. Irangira bikora. Ariko ejo bundi Minisitiri w'intebe wa Isiraheli Benjamin Netanyahu ari muri Amerika yasabye yuko Iran yakurirwaho ibihano kugira ngo intambara ihoshe. Nabyo tuzabizana ahangaha, Netanyahu Benjamin Netanyahu abivuga. Iran ntabwo yigeze iva ku izima ryo gukora intwaro za kirimbuzi, n'uyu munsi iracyakora intwaro za kirimbuzi, ariko nta kizikoresha cyo kuzibika muri stock. Urashaka ko bazirasa? Urashaka ko bazirasa? Oya, bakoze zikese. Urashaka zanya mu gihe mazira yaregeze intwaro za kirimbuzi n'ubudahangarwa bwa buri gihugu, ariko irazikora ikazibika gatitize ariko izibitse. Wabuze impamvu uyu munsi Irake, ibihugu nka Amerika, ibihugu nka Irani, ibihugu nka Israheli n'Abafaransa bitemeraga yuko Iraq ya Saddam Hussein igira intwaro za kirimbuzi. Wabuze impamvu Palestina iyoborwa na Yasser Arafat atemeraga yuko Iraq igira intwaro za kirimbuzi. Kubera iki ibihugu byose birwanya ibindi kugira ngo bitagira intwaro za kirimbuzi? Buri muntu wese agomba guhagarara ku budahangarwa kugira ngo uhore wumva yuko ari we gihugu cy'igihangange cya mbere ku isi. Gaye guko nuko bimeze mu minota mike dusigaranye. Uribuka muri Kenya hano hirya bikorera ibigunda abapolisi bajya muri Haiti, muri Haiti ngo baratanga umusaruro hafi ya zero, byakubise igihwere. Ariko narabikubwiye bakijyayo, urambwira uti bavuze ngo yemwe ngo mwanyeshyamba mwe ngo mwaje ngo ko twaje ngo turi igipolisi cya Kenya ngo twa, kandi turakaze abapolisi ba Kenya bagiye muri Haiti. Oya, reka niseke. Nibwo bwa mbere mbonye umuntu ufite ibikoresho byose agiye akagawa nta n'iminsi irashira, nubwo iminsi ya kera iminsi amaze navuga ngo ni mike cyane, ukwezi kurashize ngari uko bagiye niko bakimeze. Baragiye bakigera hariya muri Haiti baravuga bati nyeshyamba mwe tubahaye umuburo aho muri hose nimuze, nta kintu turi bubatware. Nkibaza ngo ni abana muhamagara icyambere cyabo basanze wabo n'abatari wabo bavuye ahandi baza mu mitwe y'iterabwoba, urimo urumva bakujyanye kubungabunga amahoro no guhiga iyo mitwe y'iterabwoba izo nyeshyamba, uragenda ubahamagara ngo tugeze kukibwa turaje ngo nimwiruke cyangwa muze cyangwa se intwaro muzikira hasi muyamanike mwemere insinzwe. Kuva zagereye kugera uyu munsi ubutegetsi bwo muri Haiti bwavuze ngo polisi ya Kenya kuva yahagera nta na kimwe ngo umusaruro ni zero byanze gukora, twigire mu ishyamba rya Kenya. Zagomba kurigirana n'amakuru nk'uko ko bimeze, reka twigire mu kibira. Ishyamba ry'ikibira mu gihugu cy'u Burundi, murabyibuka mu minsi ishize twavuze inkuru y'abasirikare 80 na ngo bakomezaga kugenda b'Abarundi bishwe mu buryo n'ubu ngubu butaramenyekana, harimo n'abarwanyi ba FDLR ndetse n'imbonerakure FDLR-FRN, harimo FRN, harimo imbonerakure FRN, FDLR byose biravanze ngo mu myitozo biravanze. Iyo operation n'ubu uyu munsi abahanga ntabwo baramenya izina ryayo y'uburyo abasirikare 80 bakomeje kutagira ngo ni cyagera imwe birahagarara, iracyakomeje gute se kandi ejo bundi
yewe ga yewe ga yewe ga ye urana ngo bagiye kuva ngo ntago bamenya hano ibintu biturutse uri murumva ishyamba ribyari ibintu byabya bihunyira induru ziravuga eh nta tangazo wabonye Serene yashyize ahagaragara ko umuvugizi wawe nawe yamaze gupfa asize wagize ngo byabaye kera se umuvugizi wa FRN Rito na korarye ni tambura tambura Rito na kurune aka Vedaste nyikabahizi ntago ndende tambura ako se ntabwo areke a nubundi ni Vedaste nyikabahizi niyo mazina ye yarazwiho ariko hariya muri FRN yitwaga tambura umuvugizi tambura umuvugizi wa FRN cyasha bana ryo niyo nawe yaguyemo gikibira ejo bundi tagira ngo nibyake ko mukibira hari bushirira abantu benshi biri mukibira ntibazi ngo ni ibiki ikibira cyabaye ikibira ikibira kirimo abarundi ikibira kirimo aba FDR kirimo FRN ajye n'imbonera kure ziriyo imbonera kure n'izo ishyaka riri ku butegetsi mu Burundi ariko nazo ziriyo nazo ziriyo bagiye gufata ku myitozo nazo ziriyo rwose kuri ibyo rero byabaye muri kiriya cyumweru cyashize mu byo kwa kane gutya ikisirikare cy'i Burundi cyamanuye za batayo cyagize gutya gipakira abantu amafuso gipakira ibitwaro n'ubundi ariko bamaze iminsi bya bitwaro bajyanyeho cyajyanye n'ubu byari bikiriyo bakabitwikiriza amashitenge bongera ibindi bongera n'ibindi ariko mu Burundi tawo mu Burundi yagiye kuba intambara ushobora gusanga umuntu yagiye kuba intambara cyangwa se ari intambara abarundi bashaka gushoboza ku gihugu runaka noneze mbwira uko bafashe ntibayifite n'ubundi yereka ariko irabica batabizi irabica batabizi barabizi niba babizi n'indu bica niba babizi n'indu bica ninde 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 uri kwica ingabo z'Uburundi mu ishyamba ry'ikibira dubara tumenye urwana n'undi ninde urwana n'undi ko barwanira iwabo ko bapfira iwabo bararwana nande turabizi se njye urambaza njye ndabizi aho rero niho hari ikibazo ariko kuki Burundi nabo bakunda kwivugira ubizi kuki baruce bakaromera icyo cyaba ari igikuba muri rubanda niyo mpamvu batabivuga kubera igihe barabizi ariko cyaba ari igikuba muri rubanda ibyo ntabwo ari ibintu byo guhisha ibishoboka ntabwo hari ibintu bidagomba guhishwa ariko abarundi muri iminsi bamerewe nabi bamerewe nabi baraba batarangije n'urwo ngurwo bariho ejo ni barabibonye abonye yuko ngo bagiye kwihura ku gitero cyiswe cy'inkuba cyaguyemo abasirikare b'u Burundi cy'inkuba cyakubize cy'inkuba cy'inkuba cyaguyemo abasirikare benshi b'u Burundi ariko uyu munsi nagira ngo abantu banze bumve ibi bintu twakoze inkuru nyinshi zigaruka zivuga ku kuba leta y'u Burundi irimo yitegura intambara yitegura intambara ariko ntabwo izahana izarwana irahazi yubwa irahazi ntabwo wakwitegura kwica umuntu utazi n'uburyo uzamwicamo naho uzamukura icyo ni kimwe icya kabiri abasirikare u Burundi buri kohereza mu ishyamba ryo kwitoreza kumva ngo bamerewe nabi buriya ngo nagushaka kubyuka gutya ngo uve ariko bamerewe nabi ugihode gutya bamerewe tugenda ku rugamba imyitozo abasirikare b'u Burundi barimo guhabwa reka imyitozo yo kubica simpamye neza ko watoza umuntu ugambiriye kumwica simpamye neza ko watoza umuntu ugambiriye kumwica hujya dore ukuntu bishobora kugenda hariya niba ari ku myitozo rumwe rumva hari ukuntu ushobora kuba bari bagiye kurasa kuko harimo n'abadafite imyitozo y'igisirikare badafite n'amakuru ku mbunda nabo barimo abarundi se n'abavuye hariya muri za Kongo bakaba yagira gutya yafata kuri mashini gani gutya bikabira mutitije kandi yakoze kuri tuza ku mbarutso ukaba kikamugize ngo uzaguze kabarabarashe ariko uko ntabwo ariko bimeze ntabwo ariko ngo bimeze ngo barabyuka bagasanga ngo bagasanga n'imirambo abandi babyutse ngo ni ajya ngo ni inkuba ngo ni imirabyo ngo ni ibiki igitero cyiswe cy'inkuba inkuba itagira amazi inkubi ntiyabakubitaga ku zuba ku manywa y'ihangu nta mvura irimo ni mu ijoro mukabwibwi ngo nibwo yazaga ntibari ngo ntibari byose ngo nibwo ajya gushya ugasanga ni uko bimeze
aho yaguyemo n'abavugije ubundi haguyemo n'abavugizi ba za FRN abavugizi abandi bashinzwe ngo bigendanye no gutasa abashinzwe ngo bigendanye no gucunga ibikoresho ngo ndavuga imbunda sha eh baguye muri ibyo bintu bita inkuba mu gitero kiswe ikinkuba ariko ni ndabageze ngo uburundi rero Hamkira Burundi uyu munsi nka president ndayishimiye narabivugaho yari cecekeye ntacyarabivugaho yewe numugaba mukuru w'ingabo z'u Burundi premier niyo ngabo general ntacyo nawe arabivugaho ariko ejo bundi twabonye basura ingabo aho bari barimo barakorera imyitozo twarabikurikiye president ndayishimiye ari kumwe n'abayobozi bakuru b'ingabo bose baragenda aho bitorezaga ni mu bigo by'amashuri bashizeho ngo ariko amafoto uko yagaragaraga hari mu mashyamba ntabwo nzi impamvu wenda ibigo byinshi by'igisirikare bakunze kubishyira hafi hari amashyamba simbizi oya impamvu nta yindi reka ngo yamwe amakuru makeya mfite nagiye nsoma kuri interineti kuko sinagiyeyo impamvu amashuri y'igisirikare bayashyira mu ishyamba haba ari hantu bagomba gukorera pratike na teori pratique rero ikorerwa muri aya mashyamba aba ari ukurasa urumva rero ntabwo wajyana mu giturage warasa abaturage urumva niyo mpamvu bajyana amashuri y'igisirikare mu ishyamba bafite amasasu ya nyayo se none zo batangira kurasa ibintu z'ibipirizo uzi ngo barasa ibipirizo ari nayo mpamvu nkane wacu mu Rwanda bajya barabashishikariza abaturage batuye cyane kuri pariki y'Akagera ku gice cyegereye Gabiro hakagira umuturage ujya kuragira inka cyangwa se gusenya gutashya mu rundi rurimi rwa muri karitsiye niyo mpamvu kugira ngo bajye tajye bari muri pratique ashobora kuba ari muri pratique igisazo kirekanye no kuvu kikaba kirwuye ahantu ho wa montare ari nayo mpamvu n'abahati ntibakagenda basirikira hari hanyuma se niyo makuru make umuntu akibaza ishira ry'abasirikare b'u Burundi mu kibira birabazwa nde perezida zabohereje perezida intwaro ziriyo zo zikaba ari zo gukora iki kwitorezaho ntabwo bishoboka n'ubu bamaniye abandi benshi noneho ibyo ni ukuvuga bamaniye mabanki tuwereka nkwereke abaturage b'ubwabo bagize ubwoba baravuga ati ariko ibintu twebwe turimo turabona aha ngaha biduteye ubwoba biduteye impungenge bivuga ko umwe mu basirikare b'u Burundi yaravuze ngo arababwira ngo ni uburyo bwo kurinda inkiko z'igihugu ariko inkiko z'igihugu ibyo nta kibazo nta n'ubwo zirindishwa ibifaro ubundi mbere kose twabaho nta bitu ariko byagenze izo nkiko z'igihugu cyacu hari umuntu wazihungabanije nyine icyo nicyo cyo kwibaza ndamuhigira ibifaro ibifaro ndaje mbikoza inkiko z'igihugu zirindishwa ibifaro ibifaro inkiko z'igihugu zirindishwa batayo y'abasirikare batayo imwe ebyiri eshatu batayo n'ubu harandi yaraye konkobotse neza hariya ku nkiko barabyumva neza ntabwo mperuka kubona mushuti wanjye Pacifique ninahazwe ari Bujumbura hari icyo atanga Bujumbura yahakandagira se ntabwo yahakandagira bamukandagura yahavuye 2015 ku bwazamvururu azi uko yagiye yahagaruka yagiye kibuno mpamaguru yahagaruka yagiye shishitabona yahagaruka tero Pacifique nazo ubwo ayo niyo makuru kandi tumenye n'ayandi ejo ndazanya bahe ndashaka kujya kwinjira muri ibi bintu by'u Burundi ubu ngubu nta makuru nari mbifiteho by'icyo gitero kindi oya nta makuru nari mbifiteho rwose icyo gitero kindi wabonaga bare y'abantu barimo kuvuga harimo abavugizi ba FRN ukagira ngo nabapfuye muri ya nkuba ya mbere oye erege nkuba iki nkuba cyo cyabereye hakurya igikongo cyo cyabereye hakurya igikongo igitero kimwe kino se cyo bakita ngo ki nyamara nacyo ngo ni imirabyo niba atari imirabyo ni inkuba ni kimwe muri ibyo nabyo kuko ngo ni wa ariko umuntu akibaza ninde uri kwica abo barwanyi wasanga harimo igisimba kitazwi ninde uri kwica abo barwanyi aho kuriya shyamba ni na rinini wasanga harimo ibisimba bitazwi ibisimba abantu ari wabibwirwa n'iki se ngo ntawe urapima ko batagiye gupima muri za laboratwari batubwiye ko wapima ndetse abasigaye wapima inyeshyamba wayipima waba wayibonye ute kuki kuri mayite kuri genda kureba ngo uyu muntu yishwe n'iki none se niba umuntu bigaragara ko yatobotse agahanga
ukajya gupima urajya gupima iki muri laboratoire hari umuntu bakubita igisongo mu gahanga kigahinguka inyuma ngira ukajya gupima ukareba nyine ngo byageze iduka ntabwo bibaho tureka nkwereke aho isasu ryaciye ukamenya aho isasu rinyuze haba hagaragara akoba ko isasu karagaragara hagaragara nyine nakubwiye ngo ubu ngubu ntabwo twagombye kereka niba hari gusa ariko nemera ko bijyanye n'icyerekezo umuntu yarasiwemo akagwamo harya ubundi ngo bari bajyanywe n'iki ushobora kumenya aho isasu ryaturutse oya haryava hose hari ngo nta sasu ryigeze rivugayo ahubwo ngenda ngo bajyanywe mu ishyamba sasu ryigeze rivuga imbunda ko bazambika sayirensa ntizinavugiye umuntu bakamukubita wakwemera yuko mushobora kuba muri mu kivunge hasi hano muri abantu benshi umuntu akakurasa n'abantu ntibamenye n'ibyabaye ko hari n'uwakurashe ntabwo bibaho cyambaye nka umusirikare ari umusirikare ariko ngo nguke ku myitozo imbunda bayambika sayirensa ku buryo urasa umuntu cyangwa urasa ahantu ntihagire n'icyo na kimwe cyumvikana ku buryo wajya mu mabataye magana ngahe harimo hariya ari mu myitozo umushyira muri tageti urumva ba sniper bakora iki iri shyamba ringana kuriya ba sniper bakora iki n'umufatwa ba sniper bakora iki bawundi warashe niko gazika umwarashe nuza ashobora no kuba yibereye mu giti umwarashe nuza kuba mufashe Trump se urani fake bari kumubura se ukambura muri iki ako iriya shyamba zikondera imeze cyangwa ujya kureba kuri Google ni inzitanireka ariko n'ubundi ubarasa cyangwa ubica aba ari ahantu bitegena cyangwa se icyo kimwe ugasanga hari abagambanyi barimo mu gisirikare cy'Uburundi hari abagambanyi barimo mu gisirikare cy'Uburundi aribo bari kugambanira bagenzi babo cyangwa se bakagambanira abakorana n'iyo mitwe hari ibintu bindi batumvikanaho nabyo birashoboka abantu barakenyera nabyo birashoboka bashobora gupfa ku bigendanye n'ibiryo amafaranga ku bijyanye n'ibiryo bakanigagurana ariko se kiperereza ribakora twa twarabonye n'amakuru y'ibyo bintu nabyo uyahabwe nande aha tubona za turuka ese hari iperereza se wabonye Burundi bwakoze ntabwo ushaka kubivuga icyo runi kigaragaza yuko ashobora kuba harimo abagambanyi batumva cyangwa se batemera kimwe impamvu ari mu ishyamba ry'ikibira hakabaho no kuba hari abatemera yuko iyo mitwe yose yitwara yise FRM FDLR na nimbonera kure biza bikivanga n'igisirikare cy'igihugu ntabwo mbwira uburyo umuntu yagiye ku mafunzo umwaka umwe cyangwa se bitatu akavunika hanyuma ugiye kumugeranya n'inyeshyamba n'abantu wafashe ngo ni urubyiruko washyizeho ngaho watoje badafite imyitozo umbwire ngo abantu bari buze kuza kwemera gusangira ku meza amwe ntabwo bishoboka icyo kintu ndayishimiye nka perezida yakabaye akibona aho yakabaye akibona mbwira ukuntu umukomando umuhuza n'umusivili erega bose twita ngo ni inyeshyamba za FRN none se uwo tambura cyangwa se n'abandi batorejwe hehe mu ishyamba rya kibira bambitswe n'andi mapeti bambitswe n'andi mapeti batuje n'uwo bajyanye mu kazi bose amuvana ku ipeti rya kapurari amugeza kuri kapiteni tambula ibyo byose usibye kuba ibihugu byakira inyeshyamba gutyo gusa ziba zizinguye inyeshyamba zakiriye zivuya zaratojwe urabona nko muri FDLR ariho nabyemera bamwe muri yo bahoze mu gisirikare n'ubundi cyahoze ari cy'u Rwanda cyatsinze bafite imyitozo bamwe muri bari ko noti bose abo muri FRN bafite imyitozo bakuye he babaye mu gisirikare cy'igihe cy'igihugu ushobora no gusanga ariko wenda harimo n'ababaye mu bisirikare by'igihugu ntabwo ababonye amapeti none amapeti dufate urugero Sankara Nsabimana Kariste Sankara ntiyagiye muri FRN harya Sankara yabaye mu ngabo z'u Rwanda ntabwo yabayemo rwose niho simbuye na Tambura Sankara kuva yafatwa simbuye na Tambura muri bibiri na yahise ajya ku myitozo bibiri na cumi n'icyenda ajya ku myitozo baramurokirita ajya ku myitozo urumva kuko yari afite n'ubumenyi kuri communication harya Sankara yari majoro Kariste Sankara ndaza kumubaza majoro hari amapeti aba arahenyaye aba arahenyaye none se ntibaba barayambaye baba banayambaye muhize nawe ushakira ifoto ya Sankara urebe ko aba atarayambaye akiri hari ahakuye ariko yabivuyemo abona ko nta kintu ewana yisanze hehe mu rwa Gasabo nuko barimo bafatanya n'abandi kubaka igihugu dukomeze ahangaha biraza kugenda gute kugeza uyu munsi
tambura warabubonye ejo bundi naramubonye se giye naramubonye amafoto ntabwo yabonye amuna amafoto nyine bavuga ko umuvugizi wa Reverend yaguye mu kibira ariko yafatiye imyitozo ko yagiye ku yagiye ku buvugizi bwa FRN asimbuye ntuza wa wundi wundi akaba baramurashe afite ipeti ryande kapite ere guho tambura n'umunyarwanda urwanya uyu muzi n'abandi bwo bagira ngo abantu bavuge na karimburo nako ni kaza tuzagavuga uragira ngo bavuge sanga ari ngombwa reka dwe ngo amakuru ngo yari ahari ngo hari ababazizi bukuru ngo bumve ko niba ngo tambura ngo yapfuye none ngo abo yukuru ngo barabwira ngo nibyo ngo yapfa ubukuru bwahe ntazi se gewe aho ubukuru babajije ndahazi wanditse nkisohokera wa mugabo nzi abahategeka n'abahayobora murumva nababwira ngo nibyo rwose ngo nibyo rwose tambura ngo yamaze kwitaba imana ngo ngaye nguko aya ni amakuru aturuka hirya no hino aya ni amakuru duhabwa tuba dukura hirya no hino mu bice bitandukanye by'i Burundi urumva ko twebwe tuba twibereye hano i Kigali mu Rwanda aya ni tukayakura mu bice bitandukanye bya Congo ahantu batagira ibanga hari ahantu batagira ibanga uko ryaba rimeze kose bararivuga Congo nta banga ribayo naryo Burundi nuko nuko barivugira niyo mpamvu tuba tubabwira aya makuru yimvaho.